Yaho neza, noneho uyu munsi tugiye kwigana uburyo bakora electrical installation mu nyubako. Rero reka mbereke aho babikura. Uza hano muri toolbox, ukaza hano aho tubona ramps ibijyanye n'amatara, ukaza hariya muri settings z'amatara. Hano uzabonamo general light sources na interior ramps. Interior ramps, amatara yo mu nzu, uzabona amatara atandukanye. Ok, hanyuma uzareba na street ramps. Street ramps ni amatara yo ku mihanda. Hanyuma rero ubwo icyo tugiye gukora hano ni installation y'inyubako yacu, noneho mu nzu yenda no hanze. Hanyuma rero kubera ibintu bimaze kuba kavuyo kenshi, ni ukugira ngo ni ukuvuga ngo bimwe turabihisha. Ukanda Ctrl R, hano hahita hakwereka layer settings. Hanyuma ukaza ku bijyanye wenda na zira dimensions, turazifunga. Aha hari akajisho uragafunga. Dimensions, ahari ikigena dimensions tugikureho. Ok, urabona yuko dimensions itazivaho. Yenda ikindi ushobora gukuraho, ariko ibi byo birahagije. Ama dimension niba avuyeho, ibindi dushobora kubikora nta kibazo. Hanyuma turaza muri ku matara, wenda dushobora gutangira twesitara mu nzu. Akoresha ceiling lamp, tangira twesitara mu byumba. Kuvuga ngo itara riraba ritereye kuri parafo. Parafo twahishije kuri 3 na 10. Kuvuga ngo itara byibura tugomba kurishyira kuri, twishyize kuri 3 na 5. Ushobora kurishyira kuri 3 na 10 rikaza wenda ryagiye muri parafo. Ryigize hose ho gakeya. Kuri 3.5. Hanyuma wenda ririya ni ryo mu cyumba, kuko urebye uburyo riteye uraribona uburyo riteye. Ni itara wenda rishobora gukoreshwa nko mu cyumba, hariya muri dushe, aza naha muri iki cyumba, na hariya mu gikoni, mbega mu byumba ushobora kuhesitara. Aya matara nanone muri korodoro ntacyo bitwaye. Hariya mu ibaraza nta kibazo. Hanyuma hakaza kuba itara riri special turashyira muri salo, itara special ingiri. Urabona ko ari itara ribereye ijisho, riri ushobora no kurizana hano hariya mu ibaraza. Turarishyira hariya muri salo, turizane na hariya muri saramanje. Hanyuma dukeneye ariko hagati turebe muri siridi, turebe niba amatara yacu ari kugaragara. Turebe hariya muri salo cyangwa hano mu ibaraza. Hano mu ibaraza ngira ngo itara ryo rya hano turaribona ririye. Hanyuma rero turebe muri salo. Urabona yuko ari itara rimeze neza cyane ryo muri salo. Ok, itara ryiza riberanye no kujya muri salo. Hanyuma turebe no muri saramanje.
solar manager n'izindi. Hanyuma icyo dusigaje ni ugushyiraho ama switch, ariko uko dushyiraho n'amatara yo hanze, tukareba fluorescent wall lamp. Turayijyana hanze turishyire kuri wenda 2:60 wenda nk'iyi 2:60 nta kibazo. Turizane rimwe ya hariya ariko ubwo tubona ko cyabaye kinini ntazi kigabanye hariya. Turabishyira hariya hanze hanyuma turabikopiya control shift d turizana na hariya. Fluorescent lamp cyangwa se no guhindura iki ndabona kiri guteza umwanda. Turisibe tuzaneho indiringiri ibyo twishyira hariya ariko turebe hayiti ririho 2:70 kiri kuri 2:60 hindura hariya rotating nuko turishyire hariya. Nubwo no kuri ruriya ruhande rwo hirya naho uruhande rw'inyuma naho turarihashyira no kuri uru ruhande rigomba kuhajya. Hanyuma hariya hirya naho hanyuma rero turebye muri sireti turayabona amatara yacu kureba hari hanyuma
wenda hasigaye rya hariya kuri hariya muri iriya baraza turagenda noneho turihindurire height ye nko kuri kabiri imirongo inani kabiri na mirongo inani ariko turarirotetinga ribe rireba imbere kuri kabiri na mirongo inani habe hari itara F3 turaribona hariya kuri rero dushobora kurihindura turireba imbere na height yaryo tukayihindura rero F2 tujya gushyiraho ama switch urazisanga hehe urazisanga muri objects uraza hariya usacunge cyitwa socket uriki switch switch muharaza ukeneye kwesitara mu byumba haraba harimo za two-way switch two-way switch ngiyi hano uvuga ngo hamwe ushobora kuzimiriza ushobora gucana hamwe mbega kuri switch ebyiri uvuga ngo switch imwe ikaza hano ku muryango indi ikajya hariya haruguru y'uburiri hano ku gikoni kuri uyu muryango hari switch na hariya indi switch switch hano na hariya switch hanyuma naha switch ranaho indi switch ku musego hanyuma muri koridoro ho hakeneye intermediate switch muri iki cyumba naho hari switch hanyuma naha ruguru ku musego hakaba switch ok muri iki cyumba ho aho hakeneye switch ya two-way switch then ibyo hasigaye muri koridoro no muri bathroom turaza muri koridoro hakeneye intermediate na two-way switch muri installation rero two-way switch ijyana na intermediate uruhande rumwe haba hari two-way switch urundi hakaba ahangaha tuhashyire two-way nanone ku mpera hanyuma mo hagati harajyamo intermediate hano intermediate we ahandi hose hakeneye switch dushyiramo intermediate hanyuma muri saro ubundi naho ni two-way switch yari ikenewe umwe hano undi hano two-way switch hanyuma
muri saramanje nawe ni tuwe switch ikeneye ndi hano ku buryo umuntu ashobora guturuka hano agacana muri saramanje bitabaye ngombwa ko azenguruka hariya hanyuma ukeneye muri dushe wani weyi na intermediate yo muri koridoro intermediate switch iyi ngiyi irakenewe hano muri korido uvuye muri iki cyumba kene ashobora gukenera gucana uvuye muri salo ashobora gukenera gucana uvuye muri iki cyumba ashobora gukenera gucana switch imwe ebyiri eshatu enye zirahagije hanyuma muri dushe hakeneye one way switch cyangwa se single pole switch hanyuma ahangaha dushobora gushyiraho switch hariya muri dushe izajya icana ririya tara turayishyiraho ntahajya indi hanyuma hariya mu ibaraza nawe hakeneye switch izajya ihacana iyi ngiyi ikazajya ihita icana n'ariya yo hanze ariko buriya dushobora kuhahindura tukahashyira two pole switch ikazajya icana iriya ryo muri mu ibaraza n'ariya yo hanze hanyuma n'ahangaha tukahashyira two pole switch icana iri ngiri n'ariya yo hanze kugira ngo wenda dushobora no kugira singapore icanira wenda muri iki cyumba tukajya tuhacanira iryo hari ahanze cyangwa se tukayishyira hariya muri koridoro cana ariya yo hanze nayo akaba iri cana ariya ya hariya hirya oke ngira ngo rero esitarasiyo hano turayirangije iby'amasinga byo amasinga iyo ushobora kuyashyiramo ukoresha uyu murongo ukaza ugakoresha umurongo uri dashedi ukoresha uri dashedi layini ukaba ari gukoresha urusinga ariko mu buryo bwo kwirinda akavuyo muri furu purani hano dushyiramo amatara gusa iyo ubonye nta kavuyo kenshi birimo wenda ari insereshoni gusa uri bukore ushyiramo n'amasinga ukazengurutsa hose bikaba ari ibintu bimeze neza kugira ngo aha twagarukira mu bijyanye na instalasiyo urabona yuko instalasiyo yacu imeze neza cyane ni ukuvuga ngo aha noneho nidukora rendaringi tuzakora na nayiti rendaringi ku buryo tubona amatara yacu ari kumurika nijoro kugira ngo ntuzacikwe na video ibijyanye n'ibintu byo kurendaringa nubwo n'izindi ari ngombwa ariko iyo yo ndayigukumbuje kabisa rendaringa ukoresheje rantisi wenda n'izindi software tuzaziga ariko iyo niyo nshaka kuzabereka sawa rero yari gukora electrical installation muri arishikade ushishikariza gukora subscribe kugira ngo ujye ubona izindi video zitambuka kuri iyi channel ndetse usharinge no ku bandi babashe kuzana abo twigane iyi software cawa cawa nakagaruka.